aratwite ariko umuntu ugize uti ariko dukoze iki twakora iki rwose kandi nokuri gye ibi bintu ndumva bitangiye kuntera ubwoba ndumva ibikoba bincika none ubwo natinda ariko n'umuntu utumwe wonyine kugira ngo tubonane umusore kuri kungora nakubwiye uramusanga ku rukiko ari se umuntu agashaka udufaranga dukito gakora mu rengeje basi kwayirigira ikigo ryitwa simbizi akaba ari umwanga icyo ushaka suko batanu iyo ni inama rwose komeze nawe kwishyura ibibazo ni biriya nyine twari kubona nta bindi gusa twaragerageje rumva kuri gukomeza kurira nabyo ntacyo biri butange ese siko ndabona nahera he kuko bana we nibyo rwose nihanaguye ariko umutima wanjye ntabwo uteze kurekeraho kurira niko siko ubu nkuriya mubyeyi kuko papa wawe urabona nagira amahoro cyangwa se nkarekera kurira n'ahantu tumusize none se uragira ngo tubikureho iki mama yihangane nyine ntakundi biriya ntakundi byari kugenda ariko mana ko najyaga ngusenga ukanyumva uwiteka we ko najyaga nkwiyambaza mu gihe cy'amakuba nkakubona nkakubona rimwe na rimwe nkumva unanganiriza kuki wantereranye koko mana nacumuye icyo witeka ko kugira ngo mbabare bigeze aha ngaha siko papa wawe urebe ukuntu yari ameze ari hariya kuri sitasiyo twajyaga kumusura buri munsi waremwe n'imana ariko kwiyakira byari byaranze none gihe bamaze kuvuga iriya myaka wamukati mana we ndavuga nti none hazahapfira hazamera gute none siko ibaze umwaka umwe ibiri itatu oya we nakundi nyine mama gusingira ngewe rwose nakundi nawe n'umuntu mukuru hariya agiye azagira asange y'abandi bahamenyereye banakatiye n'imyaka myinshi kumurusha azabimenyera n'umuntu mukuru bazamumenye nubwo nta muntu umenyera ikintu kibi ariko nawe azidefanda nk'umuntu mukuru urumva wumve ngo azabyakira kandi tuzakomeza tumusura n'ubundi rero ntabwo wakomeza ubigira ikibazo ngo ukomeze kurira kuva igihe twaziye mu nzira no mu modoka n'aha mu rugo ngo ukomeze urire ubuse urageza ryari se ariko uzi ukuntu yabaye ubona ukuntu yari yarashizemo kandi ari hariya bitwaye iminsi mikeya uzi ko bamaze kuvuga iriya myaka siko mbona ararabye mpano uzandindira umugabo wanjye akusoma wacecetse siko ntabwo nceceka nzarira by'iteka mwana wanjye ntabwo nzaceceka ubu se koko nicare nseke papa siko atari muri kariya kaga ubu se nicare ndye mpage nijute papa wawe tumusize hari ahantu mama twagerageje uko urampunda sinoga bwana twagerageje uko dushoboye warasenze umaze kubivuga nanjye nagerageje uko nshoboye ntangamo imbaraga zanjye zose ubwo bigenze kuriya rero nibyo nakubwiye n'ubundi nta kintu twabikoraho niko byagombaga kugenda urabyumva mama wikomeza kukifata gutyo rwose urira gutyo nanjye ubwanjye biri kumbangamira cyakora wenda dufite amahirwe makeya umuntu ashobora kubaza uriya mu avoka tukumva niba wenda umuntu yagira gutya akanajurira tukamenya ibyo ari byo niba wamugabanyiriza imyaka cyangwa se byagenda gute urumva ariko si ngombwa gukomeza kwitwara nta cyizere mfite siko ibi nyine nibyo bavuga ngo ni ingaruka y'icyaha ariko burya inzira ntibwira umugenzi papa sikoti wari wabuze iki siko reka bikubeho ni wowe wari wabuze iki koko mwana we ni nk'ayo yose reka nihanagure
Ugomba kubyakira, ugomba kubyakira. Ntabwo binyoroheye se ko. Ugomba kubyakira uko njye urimo no kurangije kunera ikibazo. Surarida urakomeza urirere bigibahere yurira. Nta kintu urarya. Nta kintu uranga. Nicyo neze kurya. Ngahuceceka rero. Techo. Felicitation rero. Cyukura ntabwo ushobora kumva uburyo nishimye. Nzemeza ute. Nishimye ku buryo ndimo kuryama nkasinzira nkumva nagezeyo. Cyukura warakoze. Imana mu ijuru guhereza umugisha. Nukuri. Njyewe njya guhitamo kano kazi nuko ubuzima bwanjye nanga akarengane. Nanga akarengane aho kava kakagera. Rero nzi yuko hari abantu bameze nkawe. Yewe baba batanafite n'ibimenyetso byibuze wari ufite n'ibimenyetso. Baba badafite n'ibimenyetso. Kandi koko barengana. Ugasanga sinakubwira rya story ya mugabo bafunze imyaka 20 kandi arengana. Yego dizi akumana we mana ushimwe ko ndengana wewe. Ubundi muno tekereza kuntu Papa Scott ari muri gereza. Ewe. Nkumva. Aho se mushiti wawe keza bameza to. Ibyo sinshaka no kubimenya. Nese si nka hari wabikoreye. Niwe nabikoreye ariko yageze haranenguha ngiyewe ndishimye sinzi we kunameze. Akusubira imbaro umbwire. Burabwiye n'iki ko Scott afite amafaranga. Ndetse urubanza rero cyangwa se nakandi kazi umuntu akora ka buri munsi biba bisaba gutegura. Gutegura rero nta kundi cyane cyane noneho nko mu rubanza. Ntihakora ngo urumva ngo bambwiye ngo urumva ngo nabonye niba warabonye zana ibimenyetso. Niba warumvise zana ibimenyetso. Hariya nta kindi kintu gikora uretse ikimenyetso. Nibwo buryo rero nakoresheje Muscoti. Iraga buriya yari yatumye yatumwe na se kugira ngo nanjye ampe ruswa. Ehe. Yatumwe na se ngo ampe ruswa turahura ariko nanga ko yampa yose kugira ngo mwereke yuko nyine turi kumwe kugira ngo abanze abone nyine nko nk'icyizere. Musaba ko ndi yazayazana mu rubanza. Rero nibwo wabonye ko nabivuze yagatangira kwisaza ngo reka ngarambeshyera ahita amabwira isanga ni murebe ko yanda atayazanye. Nuko byagenze rero. Ariko mama ufite ubuhanga bwanyu. Nta kundi nyine gutegura nicyo kintu cya mbere. Buriya no mu kazi uzajyamo cyangwa se no mu bintu byose uzajya ukora. Jya ubanza ukore plani zose. Urebe iki kizakunda, iki ntikizakunda, iki ariko si byo nakubwiraga. Nuko rero n'abandi yangiraga. Nuko numvikanaga n'umuntu twashyikaga hagati nkabona nanyihindutse akabaha amafaranga. Ariko hari abantu bitwaza amafaranga. Ariko buriya cyukuramo. Warakoze cyane n'ukuri ndagushimye. Simpamya ko byarangiriye hari. Mana we nge ndagushimiye cyane. Kuba si we wanyumvishe ntufata ari amafaranga. Umva. Gute se. Ntabwo ubu ndimo kwiyumvisha. Nanga gutsindwa. Ubu ntabwo ndimo kwiyumvisha kuntu Papa Scott ari muri gereza ari bumare y'imyaka 10. Mana. Azayishobora se. Nibyo biramureba nashaka azapfiremo. Ngiye cyo nashakaga n'ubutabera kandi nakibonye. Usi ibintu ndumva nshaka ko tubinywera. Tugomba kubinywera ndagutama akantu. Umva reka nkazana ahubwo kukunywa. Ukunda akawayini? Sha niba ariko gahari nta kibazo. Umva nicyo wantuma cyose nakizana reka nkazane. Sawa. Sheri. Uko se Sheri wageze hano niba nambwira ko wahageze? Bebe. Mbabara nizire ko atari ibintu byo mu rubanza bikiri kugusaza.
suri hano cere bungu mba ntekereza diru nagiye nkorana n'ura mukobwa ngo ni Lydia amafaranga yose namuhaye amagambo yose twavuganye nakwiye narabiketse ko nubundi arakaryarya kari kari kumbeshye kandi mama yarabimbwiye mbigira imikino sinabyumva nukuri sheri wikirenganya wari wagerageje uko ushoboye kandi wari uri kugerageza kurwana kuri papa wawe rero reka kwirenganya sibyo sheri turi nakabaye ibintu ndabimenye mbere y'igihe byibura nganashaka n'izindi nzira mbikoramo ariko ntakunze nukuri komera tugomba gukomera nyine gucika intege twacitse intege kubera ko nyine byagenze kuriya ariko gutsindwa mu buzima bibaho igisigaye rero no gukomera tukiyakira nk'umuryango sibyo sheri gusa sheri ndakumva nubwo twatsinzwe ariko ndagushimira nk'umugore wanjye ndagushimira ko ntakutagize wakoresheje uko ushoboye mu mbaraga zawe uradufasha wadufashe mu buryo bwose bushoboka urumva wakabaye wari no kubikora mu bundi buryo ugatuma tutagaragara neza wenda bitewe n'ibyo wari gusobanura ariko kuba wara tudefanze mu bintu byose ndabigushimira cyane byari inshingano zanjye bira kubikora sheri nagombaga kurwanirira umuryango wanjye ariko nyine ubwo byanze nakundi urakoze cyane n'impamvu nanjye ngukunda kandi kugira umutima w'imbaraga sibyo nanjye ndagukunda cyane thank you ahubwo sheri njye kugutekera turye gutekera iki no sheri nta kintu nshaka na kimwe nta kintu cyo kurya nshaka ubyumve ko nta kintu nkeneye sibyo please sheri ahubwo mfashe unyera amazi yo kunywa ukeneye kurya ukabona imbaraga nk'umuntu w'umugabo kandi tugomba kubaho ubuzima bugakomeza bebe siko bimeze mamazi njye kuryama ndananiwe sibyo mbabarira sheri ndaza kurya mbyutse nta kintu mbabarira basi nimba ukunda unkunda urya ku bwanjye ndagira vuba sibyo ke nacyo wansaba ngo nyange nacyo nta kibazo nta nubwo nkubaza njye kugwitiramo ikintu turi buke wi yego karibu shwita yeso karibu meze neza se nta kibazo ya bite se tava meze bite kuje gutya nje kukureba nakusicenzi nzavuze inzogera nzavuze induru kugira ngo nakubwiye kange kutaza kundi wa office nta kibazo nateje ariko nta kibazo nateje ndi umwana mwiza nje ngo tuganire ibibazo bya mama na kopi ni nta kibazo wateje ariko uzamaso bakureba hano ibyo nta kibazo kutse ntago bazi ko umuntu ashobora gukenera ndakamusanga muri office afere z'akazi cyo nta kibazo kibirimo ahubwo se sheri kamukira baba yatwihutisha ibintu kuko noneho mama ari gutesha umutwe ko bamuhamagara mu gitondo saa sita na nijoro yego nyine namutesha umutwe ko babyisimamira bimenya bikore nk'uko agomba kubikora nize twebwe gahunda yacu igendete gahunda yacu nyine nanjye mba mbirimo nanjye ndi kubikurikirana ndebe ibyo ari byo urumva ntabwo wowe uzi ukuntu biremereye tubigire vuba purayise kuko bitabaye ibyo ngibyo ko beyana bigenderamo reka buriya nta wamenya icyo umubyeyi yakora ushatse kuvuga iki ko bari mu bibazo mama amumereye nabi kuva mu gitondo ntamuha agahenge asigaye aza mu rugo buri munsi mama wawe yego nanjye mba mbirimo nuko maze iminsi mu bintu by'urubanza rwa papa icyo kintu cyatumye nsa naho mbaye bize nsa naho nihugiyeho urumva ibyo bintu nk'ibyo kuba biri ku mutwe w'umuntu ninjye mugabo wari usigaye mu rugo mama nawe yari ari muri rwaserera mva n'ibyo binasaga naho mugiyemo ariko ndumva nyine
bisa nawe bigiye gutungana bikagenda neza. Nakunde basi tugere ahandi shakura partema basi tumaranye iminsi ibiri turi kumwe nanakumva iruhande rwanjye n'umwana bakumva. Reka Sheri no wapi rwose, ariko uzi ko udatekereza neza, uzi ubushize ibintu wari unkoreye biriya bintu byari binkoreye, uzi kugira ngo Keza mwumvishe yuko nari ndi mu kazi naraye mu kazi, uzi amagambo yambwiye, uzi ukuntu asanze ameze. None ndashaka kumwe ngo dusubire uwo Keza ruke na nyondo kwanjye. Yari kugomba kutwitaho ngo dufite turi babiri kandi twese tukishima. Reka mbarana gukeneye n'umwana kandi agukeneye. Ahubwo reka nkubwire ikintu kimwe, twapanga umunsi tukazagenda wenda tukirirwayo, ariko ibintu byo kugenda ngo tukararayo tukamarayo iminsi rwose ntabwo byakunda habe na gatoya. Urumva? Basubigire vuba. Yego, ngemereza igihe cyanjye, njye ndashaka nzaguhamagara tubipange neza. Sawa, bye bwo. Kuraje, ndagutegereje kuzahamagara. Umwana wanjye ari he? Nawe uhari? Wamwohereje hehe? Wamwohereje? Sinzana yagiye nanjye nje gusanga dare. Ariko buriya nabuze nk'inshuti ze agiye gusura nawe. Muzanire agatebe. Ntako ushaka kwicaraho. Nicara hehe se? Kuriya ntebe imwe mufite mu hariya mumanikaho imyenda? Imyenda mukayishyira hasi mukanzanira intebe nkicara? Gizimana rero ntawuhari, reka njyewe nawe tuvugane. Mama nanjye rero nifuzaga ko tuvugana ibintu bikagenda neza. Okay, ndashaka umwana wanjye kandi akaza ameze nk'uko yaje muri Kigali ameze, nta kindi kintu kimuriho, nta kindi kintu kimufasheho, nta n'ikindi kintu afite. Sima ngo urumve ibyo bintu byashoboka. Bidashoboka birabuzwa n'iki? Okay, wenda umwana wawe kuba wamutwara ngiye wenda nawe amaze gukura nabyemera wamujyana, ariko nanjye afite umwana wanjye icyo cyo mukiri. Afite umwana wawe njyare nawe uhite unterera umwangara umwana. Waramubonye wumvaga yuko nta wundi muntu wo muri famiye bafite, ari uhita ufata gusa ugatera inda ugahita ugumisha muri aka gashamburete kawe? Yego, umwana ni umugisha ntabwo ari umwangara. Uriya ni umuvumo, nta nubwo ari n'umugisha. Ababyeyi babasengeye kwa padiri babasengeye, nibura imiryango yicaye ikavuga iti dore biriya ahubwo n'ubushurashuzi buteye ubwoba. Washukiye umwana waramurose gusa urangije uhita umushyiramo. Mama ucunganwe n'ukuntu uri kuvuga. Ucunganwe n'ibiki? Mama ni ukuyigerageza. Waramurose wowe umurosi, niki kiza cyaguturukaho? Niki? Ese mama ubu ntabwo waca bugufi tukabiganiraho neza ibintu bikagenda neza? Umukobwa wanjye ndamukunda kandi nawe arankunda. Uramukunda se ufite iki? Ese reka mbanze nkubaze, wowe iyo ubona wicaye n'ubundi ubona uri umugabo? Irebe nawe, reba ibisatsi nk'iby'abagore. Ubona watunga umugore? Ibi ni uburasta. Ni uburasta nyine. Wowe wavamo umugabo? Reba umwana wanjye kuva yazi wawe wamushuka akaza ahangaha muri kano karuri k'amatafari atatu. Reba ukuntu asigaye angana, wabibonye? Muri uriya ni umugore uzamushaho, uraba utabashije kwitunga uzatunga umwana wanjye? Utunge umwana wanjye, utunge n'uwo nguwo ugiye kubyara. Aho mfite akazi nuko bitaragenda neza. Reka ibi byose ni gake n'abakaguhaye barakakuvanaho muri iyi minsi. Kuko zamayibobo, reka nkubwire zamayibobo, ntabwo ubundi ziramba no mu kazi. Umuntu yakureba ubundi yakwitiranye n'umudamu, yakwitiranye n'umugabo, yakwitiranye n'iki? Ese mama wajya uvuga neza basi? Mvuga neza? Wabyemeye? Njyewe ndi nyoko? Njye nabyara icyana kimeze nkawe cyamayibobo kisukisha ibisatsi bimeze nk'iby'abagore? Nta soni.
Mama rero reka tuvuge ibintu tureke ibindi. Nakubashye babara mu cyubaro cyawe umvire mu rugo. Umbwiye ngo iki? Reka numve neza umbwiye ngo iki? Umvira mu rugo tworoherane basi ko numva dushaka kumvikana. Hayiwe data we. Aha ngaha harya mu rugo iwanje ka gatoilette k'abantu b'abahinzi metero 3 kurenye. Nta nubwo kangana naha ngaha muryama. Nugori mu giturage wanje ariko fite inzu y'ibyumba bingahe 5 na saro uje nagutunga n'abantu uzabyara n'abuzukuru n'abaki bose uri kunyumva ndahinga noneho aba gasi banje baba mu nzu y'ibyumba 3 na saro wabyumvise ni nka yanjye kiraro ntago kingana naka karuru ufite ntasoni nenge ugiye kunyirukana ngo mu rugo yiga nanjye ari inzu mfite umutwe nzubaka mu mitsi kugirango ibintu bizaba ni muri ibyo bisatsi uvuga ngo hari inzu ufite muri ibyo bisatsi ushobora kubyubaka inzu n'ubundi ndabona bimeze nk'inzu wubatse uri iri mu mutwe wawe koramo inzu ukoremo ibishushanyo by'inzu n'ubundi ndabona ari byo ushaka kuzamushyiramo ngiye ndabona aho bigeze rero guhamagara ubuyobozi nibwo guhamagara umva ndagiye ariko ni handi sinzaguha amahoro umwana wanjye ndamushaka uko yaje muri Kigali ahibye kwa ngo turakundana ngo turakundana hari ndi imonye numva turakundana turakunda sinzi n'ukuntu bayivuga gutya murakunda ufite iki ufite iki mwana wangize rigiye kumwica ubu ngubu yiruka so ubu niyagiye no gucuruza n'agataro oya eh ufite urukundo rega kandi wa mwana kiri urukundo rurya urukundo urwishyura n'uzi nzu urukundo rugira gute asoni umwana wanjye arenda gupfa ngo urukundo si ibiki asoni nta kintu na kimwe ugira mu nzu yewe n'ibikombe nabonye babanza kumpa icyayi akaza kuza kunywa nyuma mufite ibikombe bibiri kose ngo nguwe uriya mwana ugiye kuzana wakangahe mugiye kuba muri batatu noneho uzamugurira amata ese nyina buriya aramutse abuza amashereka wamugurira amata wambugurira si nkora sinzagenda mbikora gake gake uzagende muri salon ubabwire uti nje kugurisha menshi bakogosha ibyo bisatsi baguhereza amafaranga Chati. Chati. Wabuze undi uhamagara? Ufite ikihe kibazo ku buryo unyuraho nk'aho utambonye? Bivuze ko ushaka. Nese ikintu gituma unyuraho nk'aho utanze ni iki? Ukwiye gusuhuzwa wowe. Ukwiye gusuhuzwa. Babambwira ikintu kikurakaje ku buryo wumva ko ngomba kunyuraho nawe ukanyura urimo urarevura ntabwo nakubwiye kuri telefone ibyo ugomba kuvuga ibyo tutumvikanaho cati utambwira ko ukirakajwe nuko nshobora kuba naretse mama wawe aho utuye aha bitandakaza nigeze ngutuma kubitangazo muri Kigali ryo kumenyesha buri wese unkeneye aho ansanga ariko se cati reka mubwizwe nawe utagoranye mu mutwe ubu koko urumva nari guhurana mu bakambwira ngo ndangira aho umwana wanjye asigaye aba nkabyanga telefone yanjye ntago uyizi ku buryo utampamagara ngo umenyeshe ikibaye menye nuko mbyitwaramo ubu wabuze uburyo yabangamiye Kobe wabuze uko bimeze intambara ye hagati na Kobe uko yifashe cati mbabare nawe umbwize ukuri ko nawe mama wawe umwizeye ko ari nk'isasu ubu nari kujya kuguhamagara nkarinda kukubwira ngo nsanye mama wawe ari no kunyumva ko wizeye mama wawe neza icyo yari kunkorera ubu amashuri wize ntago uzi kwandika message ahubwo siko mama wamwitiranya ako kanya wibagiye mama wawe nanjye ubwanjye yaranyishe ngo nigize ngo umusirimu ngo mbese nambaye ibiki ngo mbese mfite ibiki none ubu nibwo nari kujya kubona umwanya ari no kunuka amereye nabi nkajya no kukwandikira sms so hanyuma se ubundi iriya ntambara wateje isosi none se cati ubundi reka tuvugishe ukuri urabizi muri karitsiye nta yindi shuti ugira hano ni njyewe nshuti ufite ikindi kandi mpangayikishijwe n'iyo nda yawe hanyuma iyo naza kukwereka mama wawe ahantu utuye ni nde uzita kuri iyo nda yawe none hatari mama wawe hari undi muvandimwe utunga muri karitsiye
Igo. Wenda ho nakumva. Nakumva. Ariko ubutaha uje uvuga ikintu wabanje kumbaza. Uje umenyesha mbere ikintu cyari cyo cyose. Cyati uzi ikintu na ikintu utaje mbonamo. Nago uje mbonamo ko njya njya nkugira inama zikomeye. Ahubwo inama nkugira nimba ubona ndakanyamatipu. Akanyamatipu nimba mbanabuze ibyo mvuga nabyo nzi. Uzi impamvu sa nabyo. Ariko reka ibyo tubyirengagize. Kuko nyine nyuma njya ngarura ubwenge ngasanga nyine we shoti nkuye kwitaho no kumva. Ariko reka nkubwize ukuri. Ikintu ugiye gukora banza umenyeshe nanjye menye uko nitwara. Umva, kuri inshuro ufite kunyumva, ufite n'impamvu nyinshi zishoboka zatuma unyumva. Chati, ubundi mbaye mbwize ukuri. Iyo nambara yawe, mama wawe, nura musore wawe nazi ngo ari mu buhe bwoko ubundi ubwo ngubwo uzakizwa n'iki ese kende kankubwira urabona ashobora kwikora mama kumuzi nkambwira ngo inda ni ya Scott cyane rwose wari ufite kubwiza mama wawe ukuri ukamubwira kindi kwite ari ya Scott ku buryo mama agomba guce hanyuma se uri amusore wagufashije ubu urumva utagiye kumuta mu bibazo noneho cyase nibona nago nibona mbwira mama inda nyirayo kuko yahita mbwira ngo ningeyo kandi kuntesha umutwe akanjyana yo ibyo bibazo byose byavuka kubana kwanya na Scott kwahita kurangira kandi nyeneye kwibanira nawe ukeneye kwana na Scott hanyuma kutareba kuri uri amusore noneho gucumbikiye umva niyo nda itari niye uwo ntandeba nagakureba gahunda afite ngiye no kubana. Ntabwo mfite noneho kwinjira mu byanyu, sibyo? Nacyo. Uko wumva wabikora kose ariko umenye ko ingaruka zigiye kujya kuri nde kuri uriya musore wageretse yindi itari niye. Ukayimugerekaho none ukamuteje mama wawe. Ni mama wawe ni isasu. Ibyo ntibikureba. Umva nacyo. Ibyawe ariko nzambireba ubwo nkugira inama akanya kararangiye. Uzabage wifashe. Ariko mama mbonye ukuntu ngusanze hariya hanze umeze wihebye mbona birambabaje n'ukuri mama reka nkubwire pe dufite agahinda ariko ntabwo tugomba guheranwa n'agahinda mfasha wongere ube umubyeyi w'intwari nshake mwana wa nta kintu nakubwira ubusa ahubwo wagize ngo ndorohewe niki cyampagaye nge cyatuma kuko nshyira uturaso ku mubiri cyangwa nkagira akantu k'umucyo mu maso nta na kimwe ke nabaye iciro ry'imigana aho ku mihanda hose ninduvugwa ni jyewe ngo dore bakaryana inzara abamvuma ngo yashatse kendeka mama wakaretse nyine ukajya muri mudu ku buryo bari abantu barimo barakuvuga bazabura ikintu bavuga bagakorwa n'isoni nyine bakabona urakomeye ikindi kandi kumera gutyo byatuma umusaza vuba ugasanga utangiye kurwara indwara z'ubukecuru iminkanyari iraje kandi usanga uri umubyeyi w'umusirimu gerageza kunyumva wikomeze nyine kwa kundi ugikomera tuzaba tubatsinze reka keza mwana wanjye ndagerageza nubwo ubusiri muvuga rwose ntako ntaba nagize ariko buriya uruvugo ni ikintu kibabaza uruvugo gerageza kwiyumanganya nyabusa nkafata ku gatiro nkakisiga nkafata ko karuje kugira ngo batazankinira ku mubyimba ngo dore wa mugore wigize umusirimu mu gace k'iwacu none byaramuyobe ariko intimbiri ku mutima buriya ya sinzi ko nakubwira mwana wanjye ndakumva n'ukuri mama ariko wibuke ko wajyaga umbwira ko kwihangana bitera kunesha ndabizi rero njyewe nzajya ngerageza kuza kugusura kenshi nawe mu gihe ubonye akanya ungereho duhure tuganire ngire kugushakira bya bitabo byawe ndabizi ukunda no gusoma ijambo ry'Imana cyane usome tuganire uzacuruka usubire ku murongo neza ariko rwose wituma abanzi bakoma amashyi ibaze ko n'abagore bansuraga duturanye ibaze ko nta n'umukiza hano harya ubwo
naba mfite umutima wibuye cyangwa naba mfite umutima w'inyamake. Yewe burya ngo baca umugani mu Kinyarwanda ngo agahinda ntikica ahubwo kagira mubi. Nimundeke mundorere mwana wanjye, ariko nanone inama ngiriye niyo niyo pe ngiye kureba ukuntu nikomeza. Shakisha akabaraga mwana wanjye keza we, shakisha agatege ndebe ukuntu nikomeza nyagusa badakomeza kunyota ni nk'ayo yose. Wenda nibabona nihagazeho bazanshyira hasi, ariko birakabije ke uzi gutambuka nyagusa ngo iminwa nkakubitana n'umurongo nibabatata we biranyica, ariko ngiye gukomera ndakwizeje. Uzajya usure nawe, uzajya uzumusure nanjye igihe numva mfite agatege nzajya nza kukureba mwana wanjye, basi duseke turebe ko nasubizamo akantu k'akanyamuneza mu mubiri wanjye. Naho ubundi ubu ngubu usibye Imana yonyine nukore uwo ni wo muti w'ikibazo. Ndagerageza tugomba gukomera. Umva ubwo turaza gusubira ma ndaza kukubwira ntaribi sawa. Afa mito sawa makuru yawe nimeza uranyibuka? Ndakwibuka. Ndabona wishimye nono, nizere ko urubanza rwagenze neza? Cyane rwagenze neza rwose. Biriya rero biriya ni inshingano zacu kubikora, sibyo? Nuko we nabonaga ufite amahane menshi cyane, ariko nicyo dushinzwe gukurikirana ibibazo by'abaturage, sibyo? Kugira ngo bishime ntago ari amahane afande, ahubwo hari ukuntu nyine uba wumva uri mukuri uzi ikintu neza cy'ukuri wabona abantu bakuriganya nyine umujinya ukazamuka. Nicyo tubereyeho, nicyo tubereyeho gukemura ibibazo byanyu neza, ni nacyo duhemberwa. Rero numva ntago wari ukwiye kugira impungenge, sibyo? Erega impungenge buriya ntago zabura nk'umuntu, ntago impungenge zabura pe. Gusa nyine namwe b'abapolisi ntabwo twamenya ngo mama muri mu biki, ntabwo twamenya ngo mama mwabyitayeho gute. Ngiye nkanjye ubumva ntekereza ukuntu numvaga ndi mukuri ibintu byose mbizi neza, nanarangiza nkabona umugabo arinjira muri polisi umugabo hanya agataka barasohotse, numvaga ari ikibazo gikomeye nyine, niyo mpamvu wabonaga mfite wivunika ndakumva. Ariko rero inzego z'umutekano nicyo tubereho, zibereho buri munyarwanda wese, buri muturage wese. Rero ntimukazajye muvunika, ahubwo mujye mutangira amakuru ku gihe, sibyo? Cyane. Mukumire icyaha kitaraba kugira ngo natwe bitworohereze akazi. Buriya rero njyewe nanjye hari igihe mba numva ubundi nzaba n'umupolisi, kuko njyewe amakuru menye ku gihe ubundi nikomeza, kandi mba numva ukuri rwose, mba numva nk'uhagazemo ngomba kugupfira. Nicyo tuba dushaka, ngo tumenye amakuru ku gihe kugira ngo dukumire n'icyaha kitaraba. Buriya rero wagize neza, ariko rero mujye munitabira n'umuganda n'inama ziba ku mudugudu, za nama zose zijya ziba niho hariya mutangira ibibazo natwe tukabimenya. Cyane urangiye sinahabura. Nimba rero witabira ubwo n'ibindi urabikurikirana ukamenya uko bigenda, sibyo? Rero akazi kacu yenda turi abantu, ntabwo abantu bose bameze kimwe, hari igihe umuntu ashobora gukosa nk'umuntu, ariko nyine iyo ubimenye ukabivuga tumenya ukuntu tumukurikirana. Nimba ari n'umukozi mugenzi wacu cyangwa se nimba ari nande, tumenye ukuntu tubikurikirana tukabikora neza, sibyo? Cyane. Mwebwe icyo muba musabwa ni ugutangira amakuru ku gihe gusa. Ni ukuri rwose, Mana yanjye mwarakoze cyane, buriya butabera nari mbukeneye, numvishe nishimye rwose umutima wanjye. Nta kibazo, ubutaha rwose uzajya utangira amakuru ku gihe. Nizere ko nta kindi kibazo rero. Nta kindi kibazo rwose, ubu ngubu umeze neza. Sawa rero, ibihe byiza. Nzabashima iteka rwose. Sawa, umunsi mwiza. Keza. Gusa ubundi udashaka kunsuhuza. Ese ko warandakariye? Gusa uransuhuza ibiki? Umuryango wanjye warawangije. Ubuzima bwarahindutse, tubayeho nabi kubera wowe, none uzanira izo njaba zawe uri kunsuhuza. Egumana nyagasani, ako ke mwagiye mureka kwikunda. Ubu se ngiye ko yashakaga kunyica, ubu nk'ubu pite yanyica. Ubu ntabwo yari wakirigaramye muri rura ruzu arya amafiriti arya mayonezi. Udatinyuka rero. Ubu se warapfuye? Hanyuma se si cyo yashakaga se? Ntabwo yashakaga kunyica.
uburumva wishimye cyakora none urantunguye nge numvaga ahubwo uri bushimire ko nagusabiye ubutabera nanjye nkabwihesha kumbi wararakaye ntarakarase uzi ikintu naje kubona watumye umuryango wo kwa Scott utanyizera reba ukuntu twari tubanye neza mabuka ari umuntu mwiza kuri njyewe ubu ntibakinyizera nanjye sinzi ukuntu bamfata gusa mba mbibona ukuntu kandi ikindi kintu nakubwira kubw'izo mpamvu guhera uyu munsi nyibagirwe mu buzima bwawe njyewe keza nyibagirwe uri serious akuke nta kibazo gusa ntarakwibagirwa njyewe ura ntago njya ngira mu nyangire nkuko wananiye no kuva kera uyeshe igerekana nigendeye cyo umva nkubwire ke rwose nta kibazo ndeke ntacyo nubundi wari warandetse kuva kera nubundi igihe nakwingingiye ntacyo wigeze umfasha nta kibazo ndeke ariko nge sinyira mu nyangire reka nkubwire akantu kamwe base sibyo nakubwire vuvuya gabanya mani gabanya nangira abizi ko umujinya wawe uneye kurusha uwo ngufite noneho ikintu nakubwira cyo sundi ndigeze he ushaka uburiri ubu uburiri bugari ngo abanyarwanda babyita ngo uburiri bugari ubwo si utinye kukavuga gutyo ndakubwiye ko ntwite impanga ubundi wowe by'indangira abizi ntabwo twite impanga ariko ushaka kuba hari undi mwana da ubwo udashaka kunyumva umwana wawe se nawe ugiye kubyara yamubwire Scott yateye undi mukobwa inda gendere ariko uri muzima cyangwa wasaze komeza se ugende se wari ugiye mbisa ngo hagarara ubanze ubimbwire neza umva sasa bugaridi ni wa mukobwa umwe nakubwira uri kumwe na Scott yamuteye inda ubwo se ugiye umbwiye iki nyine hagaruka umbwire urankeneye se kandi